Yesu ashimwe bene data, nongeye kubasuhuza. Amahoro n'imigisha umwami atanga bibane namwe. Aya masaha nifuje ko twongera kuganira ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Zaburi, ibice 120 ku murongo waho wa 2. Turasoma uwo murongo gusa. Haranditse ngo, Uwiteka kiza ubugingo bwanjye iminwa ibeshya n'ururimi ruriganya. Ni umurongo umwe, ariko ni ijambo ngira ngo dutekerezeho muri aka kanya. Ndagira ngo tuganire hejuru y'ijambo rivuga ngo kwimenyaho icyaha no kubasha kugisabira imbabazi. Mu buzima turimo bwa buri munsi, kugira ngo umuntu yimenyeho icyaha ni ikintu gikomeye, uretse ko burya kwimenyaho icyaha ari n'impano itangwa n'Imana. Ngira ngo nsabe buri wese unyumva, mu gihe nk'iki ngiki dusabe Imana kugira ngo iduhe iyo mpano yo kwimenyaho icyaha, yo kwimenyaho ikosa, ndetse twamara kurimenya tukarisabira imbabazi. Dawidi muri iki gice cy'120 aravuga ngo, Uwiteka kiza ubugingo bwanjye iminwa ibeshya n'ururimi ruriganya. We yimenyeho icyaha, yimenyaho intege nke afite, amenya ko kandi izo ntege nke afite atabasha kuzikuraho, atabasha kwiyambura izo ntege nke. Arangije yibuka imbaraga z'Imana, yibuka ko Uwiteka wenyine ari we ufite imbaraga n'ubushobozi bwo kumukuraho icyaha. Ibi byabaye no kuri Pawulo ubwo yari amaze gukizwa ahuye na Kristo, amaze kumwakira, yagiye agira ibibazo byo kugwa mu ntege nke no kwisuzuma akibonaho icyaha, ndetse agashakisha n'inzira zose yakivanaho icyaha, ariko ntibikunde. Niyo mpamvu yavuze ngo ngerageza gukora ibyiza, ariko ibibi bikantanga imbere. Kuba uri umukristo, kuba warakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, ntibivuze ko utagwa mu mitego, ntibivuze ko hari ibyo utagwamo. Ikibazo ni ukubigwamo ntumenye ko wabiguyemo, ndetse wanabibwirwa ntunabyemere, ahubwo ugatera imigeri. Nicyo kibazo. Pawulo amaze kumenya ko nubwo yakiriye Kristo, nubwo amufite mu bugingo bwe, ariko hari igihe agwa mu mitego, hari igihe agwa mu byo atifuzaga agasanga yabiguyemo, ariko yibuka ko hari Kristo. Niyo mpamvu yavuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Haleluya. Bene data, muri uyu mwanya ndagira ngo buri wese atekereze, yibaze, ese koko njya nimenyaho intege nke zanjye? Njya nimenyaho icyaha cyanjye nkagisabira imbabazi? Dawidi we amaze gusobanukirwa ko ari umunyaminwa yanduye, munyaminwa ibeshya, asobanukiwe ko afite ururimi ruriganya, abwira Uwiteka ati, Uwiteka kiza ubugingo bwanjye. Haleluya. Imana yashaka ko twimenyaho intege nke zacu. Imana yashaka ko isi yimenyaho intege nke zayo, maze tugasaba Imana yo ifite ubushobozi, ifite imbaraga zo kutuvana muri izo ntege nke, ikaduha izo mbaraga. Haleluya. Ntangira navuze ngo kwimenyaho icyaha, kwimenyaho intege nke ni impano itangwa n'Imana, kandi iyo mpano iyo wayigize burya uba uri gukira. Iyo wamaze gusobanukirwa ngo njyewe mfite intege nke zimeze gutya, burya uba uri mu nzira yo gukira. Isi mu gihe cya none ikeneye gukira, ariko gukira ntabwo bishoboka igihe cyose tutarimenyaho intege nke zacu. Kandi twamara kuzimenyaho tugasobanukirwa ko nta wundi uhari wo kuduha imbaraga uretse Imana, bityo tugaca bugufi, tugapfukama, tugasaba Imana ikatweza. Imana ikunda abantu bicisha bugufi, bakimenyaho gukiranirwa kwabo, bakimenyaho intege nke zabo, Imana ikababarira. Akenshi abantu usanga dushaka gukora icyo nakita self defense. Niyo tugize amahirwe yo kubwirwa intege nke zacu, ahubwo dukora self defense, mechanisme de defense, tugashakisha ikintu cyose cyatuma tugaragara ko turi beza kandi atari ko biri. Kwimenyaho intege nke ni amahirwe, kwimenyaho icyaha ni amahirwe, ariko kandi no kugira ukubwira intege nke zawe, no kugira ukubwira icyaha cyawe ni amahirwe. Kenshi ahubwo tubwira intege nke zacu, hari igihe tumubona nk'umwanzi, kandi siko bikwiye. Ahubwo tuba tugize chance, tuba tugize amahirwe yo kumenya, kumbi nuko ngaragara, kumbi nuko isi mbona, kumbi nuko abantu bambona, bikaduha akanya keza ko kwisuzuma. Niba ari uko abantu bambona, hari ibyo ngomba guhindura. Wibuke ko atari we wihindura. Iyo umaze kumenya neza ngo kumbi abantu nuko bambona, isi nuko imbona, nge narinzi ko ndi mwiza, nge narinzi ko nkiranutse, ariko none ukamenya ko burya hari ukundi abantu bakubona bitandukanye nuko wibona, nibwo uza ugapfukama imbere y'Imana ukavuga nka Dawidi. Haleluya. Ukavuga uti, Uwiteka nkiza, narinzi ko ndi muzima, narinzi ko ndi mwiza, ariko kumbi siko biri, nibeshye
nabeshyaga, nkiza. Haleluya. Nkiza urupfu, nkiza iminwa iriganya, nkiza icyaha cyanjye, nkiza intege nke zanjye. Uwiteka arahari kugira ngo adukize. Ntabwo ntinda kuri iri jambo bene data, ariko ndagira ngo uyu mwanya dusabe umwuka w'ishurirwa rikomeye ubasha kudusobanurira neza intege nke zacu, ubasha kudusobanurira neza abo turi bo, bityo kandi uyu mwuka nadusobanurira twere kwihagararaho, ahubwo duce bugufi dusabe Imana ishobora kutweza no kudutunganya no kutuvanaho izo ntege nke kugira ngo itube hafi. Haleluya. Umwuka w'Imana ashaka kugukoresha wowe ubwawe ukimenya intege nke zawe. Umwuka w'Imana ashaka gukoresha uwo muturanye mugenzi wawe. Umwuka w'Imana ashaka gukoresha umuvugabutumwa runaka. Umwuka w'Imana ashaka gukoresha uwo mubana. Nugira amahirwe hakagira ukubwira intege nke zawe. Haleluya. Hakagira ukubwira intege nke zawe, no kuri uce bugufi ubwira Imana ngo Mana, ubwo menye ko ndi umunyantege nke, ubwo menye ko burya hari ikibazo mfite, ntabwo nakivanaho, ndaje imbere yawe kugira ngo ungire neza. Abaro kumvanaho iki kibazo. Bene data, Imana ibaho umugisha. Niri jambo nifuza ko tuganira muri uyu mwanya mu gihe turi mu rugo, tugerageze gusaba Imana kugira ngo iduhe impano yo kwimenyaho intege nke zacu, maze dupfukame tujye imbere y'Imana itweze idutunganye. Mana yacu, mu izina rya Yesu Kristo umwami n'umucunguzi wacu, nongeye kugushimira muri aya masaha, gushimira ijambo ryawe rizima, ijambo ryawe riduhugura, ijambo ryawe ridukomeza. Muri uyu mwanya utwibukije ko dukwiye kwimenyaho intege nke zacu. Ndasaba kugira ngo umwuka w'Imana atwigishe, atwereke neza, adusobanurire neza abo turi bo, tubashe kwimenya no kwisobanukirwa. Mwuka wera, wabikora udukoresheje ubwacu, wabikora ukoresheje abavugabutumwa, wabikora ukoresheje abaturanyi, wabikora ukoresheje abo duhura, wabikora ukoresheje abo dukorana, kugira ngo tubashe kwisobanukirwa no kwimenyaho intege nke, maze natwe tukaza imbere yawe, tugapfukama imbere yawe kugira ngo tweze. Mana, ndasabye kugira ngo nanjye ubwanjye umpe kwisobanukirwa no kwimenyaho intege nke zanjye, maze Kristo unyeze, untunganye, unyejesheje amaraso yawe igiciro gikomeye, kugira ngo mu gihe nk'iki ngiki Kristo Mana mbashe kugaragara imbere yawe nejejwe nawe. Niko nisabira, niko nsabira abanyumva bose, niko nsabira itorero, kugira ngo twimenye, twisobanukirwe. Nitumara kwisobanukirwa, twishyire umwami, twishyire umurengezi, twishyire utweza, udutunganya. Haleluya. Akaduhindura ibyaremwe bishya, mu izina rya Yesu Kristo. Amen.